Haruwari mshana afuga umunya mwiba wawo. Ngo nizinari tsaaay. Abana ni ba joli ba imakile. Abana ngo ni ba ketia. Abana ngo ni ba nukwa magiri akebo suku bafuka. Ariko biri yavuga umunya mwiba wawo. Nizinari tangaza. Yes, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Hashimwe Yesu. Hashimwe izina rya Yesu. Hashimwe Yesu umunyembaraga. Haleluya! Tima! Warangize ngo yinjira mu kindi cyumba ngo yambure icyubahiro. Yambure icyubahiro asigara gutyo. Zero! Ni ukuvuga ngo yambuye ubumana, yambure icyubahiro ngo yambariki. Sinzi! Bibiliya yavuga Yesu aje gupfa yarasenze muri Yohana 17 aravuga ngo data nakubahishije mu isi none ngo ndasubira iwawe ndasaba musubize cya cyubahiro ngo nahoranye haleluya kerawe usubize cya cyubahiro data nahoranye isi tarare usubize cya cyubahiro bwana sivi ngo Yesu akimutereye se gutyo kavu ngo isi arakimutereye gutyo amase gusenga ngo arangize ngo ahita atumiza umuntu muzane cya cyanda cy'indogobe cyari kikwiye kumenyerezwa Mesi 12 ariko ngo kibonye ari Yesu ngo niki ngo niwe ndogobe y'inyamaboko ngo yahitamishijwe umugongo ngo igeze kuri Yesu ngo yahisite ku mugongo ngo Yesu arayurira ijuru riromongana imisozi iratwagara ibirwa bishira hejuru abari mu murwa barahamiriza bose bararirimba ngo Hoziyana Hoziyana ngo ahirwuje mu izina ry'Uwiteka Hoziyana ngwino umwana wa Dawidi Hoziyana ngwino umwana wa Dawidi Hallelujah! Hoziyana mwana wa Dawidi. Hoziyana mwana wa Dawidi. Amen. Hallelujah! Hoziyana mwana wa Dawidi. Ngo abafarisayo babwira Yesu ngo babwira abigishwa batuze badusanze mu materani na pana kavuyo ngo arababwira ngo izi saha ngo nta kintu na kimwe gisigaye ku isi ngo aba bococeka ngo naya mabuye n'iyi migogo ngo yo kwaturikanisa ni ukuvuga ngo byahanze n'icyubahiro yabisubiranye n'ijambo yabisubiranye haleluya wa haleluya icyubahiro ukomera ubutware ubushobozi n'ibyicaye kuri ya ntebe n'umwana w'intama w'Imana Bwana sefiwe turangiza Yesu niho twasomye ngo ajana abigishwa batatu munumvire namwe ikintu cyantangaje ngo ajana Petero na Yohana na Yakobo ngo bazamukana mu mpinga z'umusozi ni umusozi bazabita ngo ni umusozi wo guhindurirwaho ni umusozi wo guhindurirwaho ngo Yesu arawuterera iyo mugiyeyo imodoka ariza zibasigira yepfo ibintu byose bigasigara iriya n'umusozi ni ikirenga ni ukuvuga ngo muza muzamuka izuba reka bakubita mukazamuka aha ni mu bibaya by'igariraya hariya ni Kaperinawumu iriya kure cyane aha niho Debora yatsindiye Sisera aha ni Harimagedoni aha ni mu bibaya bigana Sodoma ni Gomora aha ni mu bibaya bya Hezekiya hariya rura ruhande ni Yerusalemu iriya ni ukuvuga ngo ni umusozi urengeye aho imbere yawo ni ku musozi w'i Karumeli Yesu ngo arangize aterera wa musozi arawuzamuka ajyana abigishwa batatu haleluya haleluya dimawe ngo barangize igitangaza cyabaye ngo bagitangira gusenga ngo udutosi turabatwara mwumve namwe uko byabaye reka mbabwire bavandi uri mu gutekereza udutosi tugutwaye muri iki gihe ari amahoro reka mbabwire iri jambo bavandi niba mutazi gufunga defense yo kudaseba n'ukwirinda ibyo bitotsi kuko muri ibyo bitotsi nimwe abantu baza basebera nimwe abantu bandurira sida
imana ihaye abantu amafaranga aho gushima imana bakayajyana gusambana none barwaye sida none n'abarwayi n'ibisenzeke mwabasore mwe mwirinde hano hanza tugakangwe n'inzobe n'imihiro mu ijosi mwirinde mugire ubwenge k'inzoka mwirinde mugire ubwenge dushimye imana kubana namwe abangana gutya kandi duhuriye mu mwami kuko imana yabishatse izina ry'imana rihabwa icyubahiro umuntu wese muri mwe turamuha agaciro kamukwiriye kandi ni mwiza mu maso yacu no mu mutima ubwoko bw'imana mugubwe neza amahoro y'imana abe mu mitima yanyu kare nicaye ahantu nyuma kwiyumvira tekereza ikintu nagikuye nagitekereje mbikuye ku ntambara maze iminsi mbona kuri telefone z'abantu mapinguyu ndapinguyu bakura agace navuze bagashira hariya bagakura kandi navuze n'utwo abandi bavuze bakristo umuntu wenda wabonye utwo tuntu n'inyifato zitandukanye kumva twaradekonye abapastori muje mutubabarira ntabwo turi imana yavuye mu ijuru turi abantu barobanure kuba pastori tuvuye mu bandi muje mutubabarira niko bimeze hano hanze natekereje ikindi ku mbuto twera turi abavugabutumwa zidindiza abantu zitandukanye nabwo numva nko kwihangana tukabana amahoro abategereje ko Yesu azagaruka dusengerana tubabarirana twihanganirana muri byose tudasebanya kuko tubusebeje nkanje ubusebeje ubutumwa bwiza ngo mbabwire tutazosangwa Satani yaratwitije turwanya ubutumwa bwiza bw'Imana nanone muje mutubabarira birumvikanye Imana ibahezagire cyane Imana itugirire neza twishimiye ubutumire Bishop yaratubwiye turamwubaha niko umutima hameze kandi tukamugira neza muri twebwe yatubwiye tuzadusa naho twari tururiho tugahita tuza abazomubona bazombwire ko tumushimiye cyane kandi ko ibyo akora tubiha agaciro Imana ibahezagire cyane abandi bose muri rusange mugubwe neza mu mwami maze tuganire ijambo dusanga mu butumwa bwiza bwa Luka igice ni cya 9:23
ubutumwa bwiza bwa Luka 9:23 canga 23, kuko abantu bamwe bakunze kubivuga. Tubivugiye gutyo kugira ngo nabo batazimira, ahubwo bumve uko bashaka. 9:23, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka. Abwira bose ati, umuntu nashaka kunkurikira niyange yikorere umusaraba we iminsi yose ankurikire. Dusimbe dusome 28 muri icyo gice. Hanyuma y'ibyo hashize iminsi 8, aja na Petero na Yohana na Yakobo azamuka umusozi aja gusenga. Agisenga ishusho yo mu maso he ihinduka ukundi, n'imyenda ye iba imyeru irarabagirana. Abantu babiri bavugana nawe aribo Mose na Eliya baboneka bafite ubwiza bavuga iby'urupfu rwe urwagiye kuzapfira i Yerusalemu. Petero nabo bari bari kumwe barahunikiraga bakangutse rwose babona ubwiza bwe burabagirana. Nabo bantu babiri bahagararanye nawe Yesu, nuko bagiye gutandukana nawe Petero abwira Yesu ati, Databuja, ni byiza ubwo turi hano, reka duce ingando 3, imwe yawe, indi ya Mose n'indi ya Eliya. Yabivugiye atyo kuko atarazi icyo avuga. Akivuga ibyo igicu kiraza kirabakingiriza, bakinjiramo baratinya ijwi rivugira muri icyo gicu riti, nguyu mwana wanje natoranije mumwumvire, amena. Mwami Imana, ushoboze kuvuga ijambo ryawe kuko riri, turinde impamvu yose yotuma ijambo ritabi ryawe. Ugaragare abantu bose bakugabane, uboneke bakubone, uhagere buri wese akwikorereho, utwuzuze umwuka wera, uduhere umunezero, ubuntu n'ibyishimo, uhindure ubusa imigambi ya Satani, mu izina rya Yesu, amena. Yesu yabayeho kera cyane, kera rwose hatazwi. Ni ikintu cy'igisigabwenge, ni ikintu kidatahurika, ni ikintu ubwenge bwa muntu bwajyamo bugaheka. Yesu yabayeho kera cyane, mwumve ngo yabayeho kera cyane. Isi iyi mubona iremwa, niwe wayiremye. Bibiliya iravuga ngo ibintu byose ngo byaremwe nawe. Imisozi itarabumbwa, isi itarabaho, yarariho kera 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 kera. Bamwe ngo bamubonaga umusatsi we ngo ari urwererane, urwererane bivuga ngo nuwa kera. Bibiliya iravuga ngo ntagira itangira ryo kubaho, ntanagira n'iherezo ryo kubaho. Ni ukuvuga ngo arazinze gutyo. Ndagira ngo mubyumve, Imana ibafashe, mwumve, ntagira itangira ryo kubaho.
nta nagira ni iherezo ryo kubaho mu byaremwe byose nta kitararemwe na Yesu ibyaremwe byose nta kitararemwe na Yesu ndashimira Imana data wa twese Bwana sifiwe ya yansogongeje kuri Yesu ndakira ubugingo buranyurwa nda mpageze ndahambura ibirago ndarambya ndatura ndashika ndicara ndanyurwa nta nahandi ntegereje ndashimira Imana data wa twese Bwana sifiwe Yesu yabayeho kera naho Imana ifashe muhumve cyane yabayeho byose bitaraba ibizwi n'ibitazwi ibigaragara n'ubusa Yesu yabayeho byose bitarabaho isi tarabaho iyi isanzure ritarabaho Yesu Kristo yahozeho kera abakorali bajye barimba ngo yahozeho ni uriho kandi ni ugira gute Yesu Kristo niwe byose bavandi Yesu Kristo yabayeho kera cyane Bibiliya iravuga Bwana sifiwe ngo kandi icyo gihe ngo yari umunezero w'Imana ngo yari n'ibyishimo byayo mwitangira mwikubitiro ry'imirimo y'Imana ngo yayisigabira Yesu umwana wayo Imana ngo iraterura igabira Yesu Amena Bwana sifiwe. Nitangira imikorofone sinzi naje nonge yumva. Nitangira ry'ibindi. Ima ngo yagabiye Yesu. Cyo gihe ni gihiki. Ntabwo ari muri 19. Ntabwo ari muri Lede. Ntabwo ari tibibaho. Ni ibintu ubwenge butokumva n'icyo gihe yari abana na se Bibiliya iravuga ngo kandi icyo gihe Yesu ngo yari umukozi w'umuhanga yari fundi stati nti yari umwika aba baganga muzamubona bize primaire biga secondaire Yesu nti yize we shahada zakalizaliwa nazo shahada ubuhanga n'ubwenge bwe Yesu kiyabigize ni ukuvuga ngo iwe n'ubwenge iwe n'imbaraga iwe n'insinzi duweze si cyubahiro ba Yesu haleluya Niwe waremye umuntu mu buhanga n'ubwenge bwe umuntu ni igice ntaza yuma ntaza honga ntakeneye imvura nta mizi niwe wavuze ngo nabeho aba uwo ni Yesu umwana w'Imana haleluya niwe wagiye mu mizi y'imisozi ngo ategeka ko amazi azahora apfupfumuka avuyeyo nta cyuma yashyizeyo nta moteri nta barinzi babayo isizi biranduka imisozi izora indishira impande izovuga inzuzi zigitemba niwe wazibwiye ngo wanzuzi we uzoza umutembe icyo gihe yari ahari yari umukozi w'umuhanga
kandi yari umunezero w'Imana. Haleluya! Niwe Bwana sifiwe. Wakiriye uyu muyaga muzabona inzira. Niwe Yesu mwana w'Imana. Niwe wowe inzira. Niwe sinzi mwirema yara twihereranye atugira ukundi adutandukanya n'imbogo n'intare. Nuko atugira nkuku tuba tubaye byaremwe bishya. Kandi byo byaremwe byaremewe imirimo myiza muri we wazo tugiruka muri Kristo Yesu. Bwana sifiwe. Warangize Yesu amaze gukora byose ngo abone ko ari byiza. Satan iraza itera Adamu na Eva irabatsinda. Imaze kubatsinda, imaze kubanesha, imaze kuzana ibi byago muzamubona, imaze kuzana ibi byose mubona bituremerereye. Ngo Imana igambirira kwigarurira umuntu. Imana igambirira kuzimurura ikiremwa muntu cyazimiye. Imana igambirira kongera kwiyunga n'umwana w'umuntu. Bibiliya iravuga ngo niwe muhuza w'Imana n'abantu. Niwe muhuza n'ubuhanga bwe. Niwe wenyine. Inka zirimo, amafi n'intama birimo. Niwe wenyine muhuza w'Imana n'abantu. Ni nawe nzira iva mu isi igana ku Mana. Niwe kiraro, niwe rembo, niwe nzira, niwe kuri. Ntawujya kwa se atanyuze muri uwo Yesu mwana w'Imana. Nta yindi nzira ibaho. Haleluya! Imana yari hariye umuntu ara hano hari umworera w'ibirometere n'ibirometere iwabo w'inyamaswa zihuma igihugu cy'icuna gicuza umwijima amababa y'urupfu yari agitwikiriye. Yesu araza ahagararamo hagati. Bwana sifiwe. Atega amaboko gutya umwana w'Imana aravuga ngo mwese abarushe n'abaremere nije nzira n'ukuri ntawujya kwa data. Haleluya! Ntawujya kwa data ntamujyanye we ni muri Yesu. Ni muri Yesu Kristo. Niwe, ni muri we. Bavandi, ni muve muri uwo. Niwe, shusho y'Imana itaboneka. Niwe shusho y'ubwiza bwayo. Bibiliya iravuga ngo nta muntu wigeze kumenya Imana ntawubaho. Nta n'uwayibonye. Ngo keretse umwana w'ikinege uri mu gituza cyase. Niwe wamenyekanishije Imana. Ngo tubo yambuwe yabaye umuntu. Haleluya! Ngo abana natwe tubona ubwiza bwe. Ngo yakuriye imbere ya senki kigeshi. Ngo abandi bose bamwimaga amaso. Ngo bagatekereza ko yakubiswe n'Imana. Ngo agacumitwa nayo. Nyamara ngo ibicumuro byacu nibyo yashenja. Niwe! Twagize akaga muri iyi myaka ubutumwa bwiza bakuramo Yesu wasigara ibindi bitakiri ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza amakuru yanjye saya abantu. Ubutumwa bwiza ni amakuru ya Yesu. Bibiliya nta kindi kirimo. Haleluya! Bibiliya ivuga amagambo abiri. Bibiliya uhereye mu itangiriro kugeza mu byahishuwe kavu. Nta yandi makuru arimo. Ntiyarimo amakuru y'amazu, nta makuru y'amafiyansa yarimo, nta makuru y'inarimo. Harimo amakuru ya Yesu gusa. Harimo amakuru ya Yesu gusa umwana w'Imana. Harimo amakuru ya Yesu umwana w'Imana. Nicyo gituma bivuga ngo habari njema inatembeye ulimwengu. Habari njema. Haleluya! Amakuru ya Yesu umwana w'Imana. Na amakuru yonyine gusa ya Yesu harimo. Niwe munezero wacu.
niwe ngo waduhinduke ubwenge buva ku mana no gukiranuka no kwezwa. Yesu yabiduhereye ubuntu ndakiguzi dutanze amaze kutubabarizwa yami wabaritangaje. Bibiliya iravuga haleluya ngo nuko tugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Turaganira inama zibiri nitumara dutange amena dusenge. Bwana sibi nama ya mbere yabereye mu ijuru mani ihamagaza abantu rero ihamagaza abamarayika ihamagaza Yesu ihamagaza umwuka we ngo yicara kuri ya ntebe yayisumba izindi zose ngo iravuga ngo ese ninde wacungura umuntu. Bibiliya iravuga ngo mu ijuru ngo habura bakora kuri Gaburiyeli ati abakerubi ngo marayika arangurura mwisi ijwi ryumvikana iriburasirazuba riromonga n'inyonga n'amatapa ngo rirahetura rikubita iburengerazuba ibyaremwe n'abaremwe ngo byose bizungusa umutwe biravuga ngo twitwa bishoboka haleluya ngo yongera guhamagara ngo ikuzimu hari itaba hari Kristo imuhengeri iyo iriya pfo kuri maguma iriya pfo kuri sharbo iriya pfo kuri foruka ngo haravuga ngo ntacyo twoshobora. Bibiliya iravuga ngo bituma Yohana agira gute ngo ararira wirira Yohana wirira dore umuryango wawe muzi gituma aba bahungu baza bakata utwo twavuze nuko atari ibya Yesu tuba twavuze turyo baza bakata nuko atari ibya Yesu ntacya Yesu bokata ntacya Yesu bobona aho bahera birya tuba tuvuga n'ibyacu by'ibinyabantu n'ibyambaye ubusa haleluya amen Bwana Bibiliya iravuga Bwana ngo ijwi rivugira kuriya marayika ngo aravuga ngo wirira Yohana we wirira Yohana we igishyitsi cya Dawidi intare y'umuryango wayo ngo aranesheje haleluya ngo abone yicaye kuri ya ntebe ngo igitabo cyari mu kuboko kwa ngo abone umwana w'intama w'Imana ngo usa n'uwatambwe Bwana sifiwe haleluya ngo abone umwana w'intama w'Imana ngo usa n'uwatambwe giheke mu kwa kane se mu kwa gatatu ryari kera ryari ngo usa n'uwatambwe haleluya ngo araza ngo afate cya gitabo ngo amene ibimenyetso ngo mu ijuru nakarikire hariya ubwenge burashira. Bibiliya yavuze ngo abamarayika ngo inzovu ngo gukuba izindi nzovu ngo nuduhumbagiza ngo nudufumbi ngo barahaguruka ni ukuvuga ngo ijuru ryose uko ryakabaye ya duweze sicyubahiro haleluya ariko Yesu ni munini ba ariko Yesu uri igitangaza Yesu we uri igitangaza Yesu we Yesaya yaravuzwe ngo uwo mwana ngo azitwa ngo igitangaza dore ibintu yakuranye ngo byatumye yuzuza bigitangaza ngo aravuka ngo agire ubwenge n'imbaraga ngo ashimwa n'abantu bose uko bakabaye habura umuntu umunyuza mu ijisho nta mpamvu n'imwe ngo agwize imbaraga abigitangaza. Bwana sibyo ngo arangize akora imirimo nk'igitangaza nigeze kubibabwira hano aba mu isi nk'igitangaza apfa nk'igitangaza azuka nk'igitangaza aja mu ijuru nk'igitangaza yicaye iburyo bwa se nk'igitangaza azagaruka nk'igitangaza azatujyana mu ijuru nk'igitangaza. Birevuga ngo azitwa igitangaza umujyanama Imana ikomeye umwami w'amahoro haleluya niwe ni Yesu ni Yesu. Bwana sifu baba marayika ngo babonye afashe cya gitabo ngo bararirimba ngo bakubita amakamba hasi ngo baravuga ngo ni ukwiriye kwenda igitabo ngo no kumenya ibimenyetso bigifatanije
ngo kuko yacunguriye imana data indimi amoko n'imiryango ngo abacunguje amaraso yo mu rubavu kandi ibyo bazaba bibona nta kiraba Yesu ataraza nta yandi makuru haleluya kamabwire ingaruka z'akamenyero iyo wamenyereye imana niyo gusize tuzumenya ko yagiye iyo wamenyereye imana niyo gusize niyo kurase haleluya uzugu mukuzu uzugu kugira ngo iracyahaba ukagumukaje mwivuga butumugira ngo iracyahaba uza wigira ibyo wigira yararangiye biravuga mu gitabo cy'Abefeso ngo umwuka w'imana zogeza he kurwanya n'abantu batumva Yesu ni igitangaza reve abamarayika banze kumumenyera abakerubi amaserafi ibinyabugingo ibinyabuzima babakuru 20 ngo habanase haleluya habanase ngo yanze kumumenyera byaragoye ko bamenyera ngo bazakubita amakamba ngo bunamuka ngo bagasanga ntibaramubona n'ibindi bavandi uyu Yesu twamenyereye uyu Yesu twamenyereye turasambana tukanwomeza ya ijuru ryane niwe kumenyera Yesu ryane niwe kumenyera Yesu tuba abanyarugambo tukavuga ku ndimi twaba benshi tugatega amaboko mbabwire iyo umuntu aririmbira mu buzima bwa satani iyo umuntu aririmbira mu mwijima ni ukuvuga ngo ntaba ari maramya imana kuko icyuzuye umuntu nicyo kiramya imana kuko intego yo kuramya si iy'indirimbo twarepese ni ibyuzuye umutima haleluya nicyo gituma umwe yaririmbye aravuga ngo roho yangu nayikuimbiye baba jinsi ulivyo mukuru ntabwo ari amakorasi ntabwo ari ritime na melodi ntabwo ari lare de commune le so d'une maniere ntabwo ari twese ngo tuje imbere umuntu nacuragura ngo adukuye mu mwuka ntabwo ari ibyo kuramya imana n'ubugingo ya tweze sicyubahiro baba haleluya tubabarira ngaka kaga ko kumenyera imana ngaka kaga ko kumenyera imana ku mutima data yamwiye ntatangare n'abantu n'umusambanyi imana ngowe ngo tuyoramutse umurozi uzamuva tuzoje siyo nijya iyi mana tuzi njya he ese arababwira ngo mwajyanye urufunguzo ngo rwo kwinjira mu bwami haleluya ngo mwebwe sinjira ngo abari baje murababuza muba buri nshinge tuganye n'imbuto muberera bibiri iravuga ngo tugende uko bikwiriye abe umwami we ngo tumunezeza muri byose twere imbuto zikwiriye abihanya twere imbuto zikwiriye abihanya niba amasengesho y'umunyabyaha ari ikizira n'indirimbo ze haleluya ndamwira abakristo b'iwacu niba hari icyo upfa n'umuntu ntukaze utange amaturo Yesu yaravuze ngo niba hari icyo upfa n'umuntu
mbonto ugatanga ituro banza usubira inyuma haleluya wikira mu bone kuza gutura dutura dufite ikingwane turabanyamujinya natwe ko dukunda amafaranga ngo rimutange muzohezagirwa nta muntu wese uri mu butware bwa kamere wonezeza imana nta muntu wese uri mu tema mugamwe yarambwiye ngo mwishwe we kubera ko azasambana ngo yarambwiye ngo muyongo asambane ngo singuheza muko wowe ukijijwe ngo ariko ngo ndakaba ngo nje nishure ni ukuvuga ngo nta buryo twohenda imana ngo tuyumvise nta mayeri tubwira ngo ubwanyu uzaha ngo ubwo bigenza gutya tubahenda imana twebwe tubwire ubuhe bwenge bavandi niwe bwenge bw'imana yabayeho bitaratekerezwa mwese cyubahiro haleluya bwana sifiwe sana bwana sifiwe yesu kristo bwana sifiwe ngo yafashe cya gitabo mwijuru ngo barubarara hasigara imana yonyine ngo rirubarara riramurana ngo rironge riramurana rironge riramurana bavandi ni wewe ni Yesu wa uzima ereka bwana sifu bwana sifu haleluya utu twara masable abavuga butumwa bwo gutora imperuka ubundi muza mutandukanye ivuga butumwa no kuzerera ha icyakabiri aba bamwe ntibaza batumirwa ko ari abavuga butumwa ahubwo bazatumirwa ko ari abanyantege nke kubera ko aba batumiye babazi w'indege nke nibagera mu materaniro ntacyo bazongera ntacyo bazike kugira ngo bakire abantu ko nabo baza batumira agakarikira umunyantege nke akaba ari watumiye ariko ndagere ngo mbabwire haleluya ngo abayuda bashaka ibimenyetso abagiriki ngo bagashaka ubwenge ariko Pawulo yaravuze ngo kubakijijwe kuko imana yabishatse ngo Yesu ni Kristo w'Imana kubakijijwe Yesu ni Kristo we bwana sifu kubakijijwe Yesu ni Kristo w'Imana kubakijijwe Yesu ni Kristo ngo baramuramya bwana sifu sana baramuramya baravuga ngo agakiza nakicaye kuri ya ntebe n'umwana w'intama w'imana ngo gukomera ubutware n'ubushobozi ngo nibyiwe iteka n'iteka n'iteka ryose ha inama ya kabiri tuyigereho bwana sifiwe ngo arangize Yesu bamaze kumuramya reve naratangaye na Yesu yaranyobeye umwana w'imana isumba byose sinzomumenyera zo gumatangaza kugeza mfuye yarantangaje ngo bamaze kumuramya ijuru rimaze kurarangira amabafe ho ibintu byose ubutaka buri kirizi ibiti byanyeganyega ngo bimaze kumuramya ngo atere intambwe ngo yinjire mu cyumba kabitatu ngo ajya mu cyumba cya mbere ngo yiyambure ubuma haleluya ko murambike icyubahiro ko murambike icyubahiro ko muranita ndawe ngo yinjire mu cyumba cya mbere ngo afungure itete yiyambura ubumana ngo yambara kamera k'umugaragu w'imba ngo yemera kuganduka umuheze se cyubahiro yes haleluya ese yaseze ubwiza mu ijuru igitaramo cyari gishushe abamarayika baririmba indirimbo ziza z'agahozo aza mu isi y'imivumo bamucuranga imisumari uwo ni wowe yaziraga n'umwizera arakubohora Pawulo yaravuze bwana sifu Pawulo yaravuze ngo si ugushidikanya ngo ubwire bw'imana ngo burakomeye cyane we ngo imana kwerekanwa ifite umubiri we ngo aja mu cyumba ngo yambura ubumana
ngo yambura ubumana ngo abuterera hari ise ngo amubonye haleluya ngo aravuga ngo nguyu mwana wanje nkunda nguyu mwana wanje nkunda akamwishimira we nguyu mwana wanje we nguyu mwana wanje nkunda ya ariko yesu ngo bagatekereza ko yakubiswe n'Imana ngo bagacumitwa nayo wana sibesa yambura ubumana ya ararandika hari ngo arangise ngo akawucukuwa mwili huu wa zambi hakujali utukufu na heshima za Mungu alikuja duniani ili hakujali utukufu na heshima alikuja duniani ili sisi tuokoke. Haleluya! Dema wewe! Lefi, ngo yambura ubumana ngo aterera hari. Wana sibi? Ngo yambara umubiri ngo ahinduke intama ngo ahinduke umunyamibabaro. Hari warembye navuga ngo umunyamibabaro ngo ni izina ritse abana ni ba joli ba imakire abana ngo ni ba ketia abana ngo baravuga amagira ke bose uko bavukana ke kenedi ke kefa ketia kerenke kieke ngira ngo naza kindu zirimo ariko biri yavuga umunyamibabaro izina ritangaza. Hashimwe Yesu munyembaraga. Haleluya! Tima! Warangize ngo yinjira mu kindi cyumba ngo yambura icyubahiro asigara gutyo zero. Ni ukuvuga ngo yambuye ubumana yambura icyubahiro ngo yambare iki? Sinzi. Bibiliya ivuga Yesu aza gupfa yarasenze muri Yohana 17 aravuga ngo data nakubahishije mu isi none ngo ndasubira iwawe ndasaba musubize cya cyubahiro ngo nahoranye. Haleluya! Kera we usubize cya cyubahiro data nahoranye isi itarare usubize cya cyubahiro bwana sivi ngo Yesu akimutereye se gutyo kavu ngo isi arakimutereye gutyo amaze gusenga ngo arangize ngo ahita atumiza muntu muzane cya cyanda cy'indogobe cyari kikwiye kumenyerezwa amezi 12 ariko ngo kibonye ari Yesu ngo niki ngo niwe ndogobe y'inyamaboko ngo yahitamishijwe umugongo ngo igeze kuri Yesu ngo yahisite ku mugongo ngo Yesu arayurira ijuru riromongana imisozi iratwagara ibirwa bishya hejuru abari mu murwa barahamiriza bose bararirimba ngo hoziyana ngo ahirwuje mu izina ry'Uwiteka hoziyana ngwino umwana wa Dawidi hoziyana ngwino umwana wa Dawidi. Haleluya! Hoziyana mwana wa Dawidi. Hoziyana mwana wa Dawidi. Amen. Haleluya! Hoziyana. Mwana wa Dawidi. Ariko Yesu we. Andu masaki salari boya. Etu koso. Ngo abafarisayo babwira Yesu. Ngo babwira abigishwa batuze. Badusanze materani na pana kavuyo. Ngo arababwira ngo izi saha ngo nta kintu na kimwe gisigaye ku isi ngo ababoceceka ngo n'aya mabuye n'iyi migongo
ngo yo kwaturikanize no kuvuga ngo byahanze nyiricubahiro yabisubiranye nyirijambo yabisubiranye haleluya wa haleluya icubahiro ukomera ubutware ubushobozi nibyicaye kuri ya ntebe n'umwana w'intama w'Imana Bwana sefiwe turangiza Yesu niho twasomye ngo ajana abigishwa batatu munumvire namwe ikintu cyantangaje ngo ajana Petero na Yohana na Yakobo ngo bazamukana mu mpinga z'umusozi n'umusozi bazabita ngo n'umusozi wo guhindurirwa n'umusozi n'umusozi wo guhindurirwa ngo Yesu arawuterera iyo mugiyeyo imodoka ari zazibasigira yepfo ibintu byose bigasigaririya n'umusozi ni ikirenga ni ukuvuga ngo muza muzamuka izuba rikabakubita mukazamuka mukazamuka aha ni mu bibaya by'igariraya hariya ni Kaperinawumu iriya kure cyane aha niho Debora yatsindiye Sisera aha ni Harimagedoni aha ni mu bibaya bigana Sodoma ni Gomora aha ni mu bibaya bya Hezekiya hariya rura ruhande ni Yerusalemu iriya ni ukuvuga ngo ni umusozi urengeye aha imbere yawo ni ku musozi w'i Karumeli Yesu ngo arangize aterera wa musozi arawuzamuka ajyana abigishwa batatu haleluya haleluya dima we ngo barangize igitangaza cyabaye ngo bagitangira gusenga ngo udutsosi turabatwara mwumve namwe uko byabaye reka mbabwire bavandi uri mu gutekereza udutsosi tugutwaye muri iki gihe ari amahoro reka mbabwire iri jambo bavandi niba mutazi gufunga defense yo kudaseba n'ukwirinda ibyo bitotsi kuko muri ibyo bitotsi nimwe abantu bazabasebera nimwe abantu bandurira sida imana ihaye abantu amafaranga aho gushima imana bakayajyana gusambana none barwaye sida none n'abarwayi n'ibisenzeke mwabasore mwe mwirinde hano hanza tugakangwe n'inzobe n'imihiro mu ijosi mwirinde mugire ubwenge k'inzoka mwirinde mugire ubwenge biravuga mu gitabo cya Hoseya ngo umuntu nabura ubwenge imana izogira gute izamureka uzirega ko wasambanye ariko si byo izoguma amaraso igusereketane n'umugore n'abana ubwo yabupfuka iminwa imeneke dutangire kukuvuga udutera urugambo hano hanze ariko Yesu yaravuze ngo abo data yambaye haleluya Moze sekorora yaravuze ngo hakika ngo mbele za Mungu ngo ujana wangu haujue dunia ngo usore bwanje ntibuzisi ngo nilipomwamini Yesu ngo hata sasa Moze ni yule ya twatirimo gutangira kubwiriza abantu bagatangira koherezanya za message twatubohereza hano hanze muze mutubabarira bavandi muze mutubabarira tugeze mu bihe bipahuru yavuze Tweze sicho bashoba. Hallelujah! Hallelujah! Timawe! Ando masaki salari boya. Iyo group isha gushira, iyi tsinda rija gushira. Izaregera mu masengesho gya shike ntiri senge, rikamara ryama ngo kungu imana yatubonye. Bakagira ngo guse kuryama ko mucumba nuko imwira kuratandukanye ikimenyetso hose uzobyuka mu cyuku ningonera ni kimwe niko kuryama muri hotel nta haruta handi. Bibiliya yavuga ngo nyamara bera baryo ngo bahora bari maso babwira umwami ibyabyo haleluya ngo nazarirengere mu ntambwe zo gusubira inyuma iya gatandatu iravuga ngo nuko umuntu atangira gukunda kubana n'abakunda iby'iyi si abanywa b'inzoga n'abasambanyi nibo bajama nibo bicarana nibo batemberana abageze muri sizie mederetu abasigaye gatatu ngo yitsurire mu ruzi ruzomutembana niyo ntambwe ya nyuma ngo akarimbu kazize kwishuka kwe kwishuka nige umuntu azavuga ngo ni uw'imana kandi atari uw'imana kera nari mu isayo y'ibyaha ngira ngo ndi uw'imana ndi mwiza we nyuma ngo nagize gute we nyuma nasanze ngize gute imana yanje yarandokoye none yo sinyiza kuko yankije bwana sebiyo hashimwe imana
yambwiye data wa twese ngo uzubwirize ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Iyo ni Imana apana amakosa. Ndashima Imana yampamagaye. Yarambwiye ngo uzubwirize ubutumwa bwiza. Ngo amaraza umusaza umurutu uyu nguyu arashika gukenjana inyuma y'urusengero arashigeza arambwira ngo uhumure ntacyo uzaba. Ngo uzuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu. Ya. Murinzi we. Barinzi mwe. Nimubwire abantu ko bugiye guca umukiza kaza. Barinzi mwe. Hallelujah. Nimuvugirize inzogera abasinzire bakanguke. Nimuvugirize inzogera abari abasinziriye muri isi bakangurwe n'imirindi yo kugaruka kwa Yesu. Nguriya araje. Aje kujana itorero. Oya ntibigitize. Nguriya ndamubona. Nguriya. Muzi uko tumeze. Tosirimo nguriya araje. Mu gitondo. Message. Umuntu umwe yarambwiye yaza akoresha ruwanje na adorasiyo. Ngo atange yamena. Yamasanga ama message abajamaze. Femine y'abajamani jamaze. Français de la Ligue. Ramassable le nouveau académique. Ah, bwana sefiu. Yamasanga za message bamwandikiye. Ziyimperuka na satani. Ariko hano materaniro nguriya araje. Bibiliya yavuga ngo ibyo byose barabikora ngo nkabihorera. Haleluya wa! Andu masakisa wayi. Ariko mana yanje we. Ariko Yesu we. Andu uyaza ngo zalari boya we. Tegereje umwami Yesu kwaza. Dutegereje umwami Yesu kwaza. Turamutegereje ko Yesu azaza. Tari ni mpamvu. Tari bona sefi. Ya. Intambwe ya gatatu yo gusubira inyuma kw'abantu ngo nuko batangira kwitandukanya n'abakristo bakijijwe by'ukuri. Akumva arabarambiwe, akumva si numero ze, akumva si mundu ye, agashaka ibi bayanke baha mu mujyi bose, ngabaho icyayi kiri, ngabo ko baranyeregeta ko baraturumbuka, bavandi ni muri gatatu ko gusubira inyuma. Ariko Dawidi yaravuze. Haleluya! Ngo narishimye cyane. Ngubwo bagiraga gutawe. Ubwo bagiraga gutawe. Ngubwo bambwiraga ngo tuje mu nzu y'Imana. Narishimye cyane bavandi. Haleluya! Bwana sifiwe. Biri yavuga. Ngo ahirwa abafite mu mitima yabo inzira zigana Siyoni kuma. Ariko bakristo bazasiba kutuma. Ni gute umukristo asiba amateraniro. Icyo si igitangaza ba? Ni gute umukristo adasiba amateraniro? Ni gute umugabo adasiba? Washika ntuvuge ngo ndahumiwe. Nahuye n'uruva gusenya. Uzugira umugore usiba amateraniro. Cyumve ko muri isi wahuye n'ubuhanya. Uzugira abana badaterana. Cyumve ku ishano ryaguye. Yesu ni furaha yango. Ameja pendo kweli. Yesu bwana sivyo. Kangubwire umunezero w'inzu n'uwi parcelle uzuja nk'ahantu kamwe kandi apana mutima aha mu bwongo. Sinza kantu uza wihererana umuntu akagira ngo yanezerewe. Mu kanya gato akamababara nk'uwenda gupfa. Cyangwa bakayimuburanyaho naho umunezero wa Yesu. Tuba mu bwongo, tuba no musariro. Tunaba kuri kanabera uraha. Sinza uko azagira karirimba we. Yesu ni furaha yangu we. Yesu ni furaha yangu we. Yesu ni ta hantu mfite inzu kandi ntasusi mfite mbarahiriye Imana. Ta haba naho urambikira injanja rimwe nta kazi ufite ndapanze. Siko bimeze? Ndawe sabye. Uyu mutima imbere y'Imana izoca imanza. Ndakeye umutima n'umweru kuruta hariya. Nta rubanza rundiho. Nijoro ndarota amakorasi. Ndarota Yesu yaje kujana itore. Nta kindi. Nta jwi rimpana mu mutima. Haleluya! Dema! Lo. Bwana sivyo. Ngo arangize Yesu. Ngo ajana abigishwa. Ngo nibaze bihererane. Ngo bagishika. Bamatangira gusinzira. Abantu basinziriye gute? Abantu basinziriye gute? Musinziriye mutepete. Ngo udutoki turabatwara. Muri kakanya. Haleluya! Imana ngo ikore igitangaza isi itaramenya. Ngo yohereza Mose. Ngo yohereza Eliya. Ngo bamabaza gutya. Baba pedale tutaota mabawa. Tutaruka kama
kama ndege wangu ngo amabaza bagufita Yesu umwana w'Imana. Hallelujah! Hallelujah! Ngo Yesu yicara ha, Mose yicara ha, Eliya yicara hanga. Ngo batangira kuganira baramubwira ngo turaganira ibintu bitatu. Ordre du jour. Kandi nta diveri. Nubona munama y'ikanisa bagusabye amadiveri. Na amatiku kera bayinjiye. Na amatiku niyo diveri. Nukuvuga ngo nubona bagusabye diveri. Gumuhudumiye Imana ihagarare ku itororo ryayo. Ibo babwiye Yesu ngo namagambo atatu tuganira atongereka ikindi kintu. Ngo Yesu ahimbaza se. Duweze se cyubahiro. Turi kumwe namwe. Hallelujah! Amen. Babwiye ayo madivere ko atatu. Tuzamura ibiganza duweze se cyubahiro. Kandi umusaza Mose ni we wazuvuga. Ngo yabayeho kera imyaka n'imyaka Eliya taraba. Eliya nawe ngo yatunganijwe no kubaha ibyo Imana yabwiye Mose. Ngo amagambo yanje nuyitondera Eliya. Ngo nzabana nawe kugeza gupfa kandi nawe yabwiye Mose. Eliya ngo aravuga ngo simvuga uhari muzehe bwana sefi bati ngaho terura ijambo. Ngo aravuga ngo n'amagambo atatu tuganire. Ngo batangira kuganira uzwi ntu cyantangaje ngo ba Petero ngo bari badorongeye mu dututsi babagona ariko ngo n'ivya bindi bazabita ngo byimbona mwoko ngo baza bumva a e i o u ngo bari badorongeye ariko batamba ngo bahava kurikirana ikiganiro uko cyakabaye byarantangaje na mundi mwese remane hazavuga ngo nari nsinziriye ngo ari ku mutima wanje wari maso ngo nashatse umukunzi wanje ngo ndamushaka ndamubona ngo ndamufata nanga kumurekura ngo mugeza mu cyumba cya mama wanje. Hallelujah! Amen. Ya we wari wabona ubwiza bwa Yesu wari umva Yesu. Umugore witwa Rita yarantangaje ngo umunsi umwe aranezerewe mu gitaramo n'abantu bahari. Ngo aravuga ngo umwami Yesu ngusogongeze gatoya ngo kumwibabaro wageze ku musaraba. Ngo mpishurire gatoya ngo kumwibabaro wageze ku musaraba. Ngo atibuka gati ubwo ake yasenga ngo kamukomeretsa mu gahanga ariko butari cyane. Ngo gaheraho karatondohera ngo kaviramo kanseri. Ngo araruhahoboka gahanga iki kirahoboka gifatwa aha mu bwonko aribu. Ngo yagaze aribwa uburibwe butaraba kwisi. Ngo akiterera kicikinya ngo akabwira Yesu ngo ese mwana ngo ibi nibyo wambwiye ngo Yesu akamubwira ngo akubonye ni gatoya ngo kumwibabaro nagize ku musaraba. Ako ni gatoya ngo ihangane. Ako ni gatoya kumwibabaro nagize ku musaraba. Ako ni gatoya cyane ugereranyije n'imibabaro nagize. Ako ni gatoya cyane. Umuhungu witwa Sadu umuhinde ngo amaze kwizera banyira rumene na famiye baramuteterana bagiye baramutuka baramusebya baramwandagaza ngo yumva atazakira agahinda n'umubabaro ntiyarakigira nyine. Ngo agambirira kwiyahura mu gitondo kare. Ngo aravuga ngo reka aje ahantu ngo asezere. Ngo aje mu cyumba wenyine aricara mu mwijima. Ngo aricara ngo ategereje ko mu gitondo aje kwitegatire zanyuraga munsi iwabo ngo zigatambuka saa 11. Aravuga ngo ndahita nipyonga munsi. Ngo aho kurekura Yesu namenye kubera intimidation z'abapfumu. Kubera intimidation z'aba Hindu. Amen. Aravuga ngo nimekwisha kupatana na Bwana. Paul Karpe yaravuze ngo mfite imyaka 60. Ngo Yesu twagendanye nk'iri musore. Ngo ntarampemukira. Ngo nije utangira kumuhemukira none. None bavandi. None aha niyo nohemukira Yesu. Niyo nohemukira Yesu. Sadu muri wa mwijima pasteur. Ngo yaricaye. Ngo aratekereza Yesu. Ngo agejeje saa 9 ukuri kw'Imana. Ngo yatunguwe n'umuco w'igitangaza. Ngo ahanga amaso mu gisika. Ngo abona Yesu yambaye imyenda yera. Ngo abambije amaboko. Ngo ahagaze mu gikuta. Ngo aramubwira ngo Sadu umwana wanje bwana sefiwe. Ngo humura ndi kumwe nawe. Ngo kandi warambonye. Ngo nanje narakubonye. Ngo izina ryawe nimweze afite icyubahiro. Hallelujah! Sadu ngo agiye kubwiriza mu Bwongereza. Umugabo umwe ngo aramwitegereza w'umudokotere aravuga ngo ntiyemeraga Imana ngo haba n'ibyo Sadu yamubwiye si byo byamukonvense ngo ariko yitegereje Sadu ngo hirya amagambo ye ngo hirya y'ubuhanga bwe n'ubutyoza ngo yabonye ikindi kitari amagambo ngo yabonye Yesu. Aravuga ngo nakiriye Yesu. Bavandi abantu ntibakubona babona Imana. Abantu ntibagarurwe n'ijwi bagarurwe na Yesu. Abantu ntibagarurwe n'ubuhanga n'ubutyoza nimuheze icyubahiro. Abantu babone Yesu. Abantu bumve Yesu bavandi. Mu buzima
mu gitabo cya Yesaya kandi haravuga ngo abakobwa b'i Yerusalemu ngo amaso yabo yuzuye ubwerusi ngo bareba n'ubwerusi ngo n'imbone zabo uko zihindukira sinzi ni pya pya ni wa mugore w'inzaduka ngo wari mu mayira abiri ngo ntaregama mu nzu uzoreba abagore bose bataba mu maso sinzi ibyo bazababaho sinzi ntaba mu nzu saa mbiri aba yagiye saa tatu aba yagiye saa yine aba yagiye ni umugore w'inzaduka wanditse mu migani ngo abari mu mayira abiri aba ameze kakurya kwiki ngo nabonye umusore utagira umutima ngo we mukurusha akarimi ke kareshe ngo aramubwira ngo umugabo wanjye yarazindutse ngo ngwino twinezeze ngo uburiri nabusashe ngo buriho kandi na mudarasi nibihumura neza ngo ngwino dusoze umunezero wacu ngo uwo muhungu yamukurikiye ngo nk'ikimasa kijya kubagwa kitabiza ngo nk'inyoni ijya kugwa mu mutego haleluya we ngo babwira Yesu ngo turaganira amagambo atatu turangize irya mbere ngo baramubwiye ngo turavuga hejuru y'urupfu rwawe irya kabiri ngo turaganira ngo hejuru y'imirimo y'ubutambyi uhereye kuri Aroni wa mbere ngo ukageze kuri aba bantu ngo irya gatatu baramubwira ngo turavuga ubuhanuzi bwose uko bwakabaye ngo ba Petero baza bategera bariyo mu dutotsi ariko twatundi tw'imbonamwoko sinzi iyo bari bageze ngo bakihinduza ariko bari mu gatotsi ngo Yesu yari yanze ko bakanguka vuba vuba ngo banze bategere neza ikiganiro uko cyakabaye wanasije ngo barangize Mose aterwa ijambo ariko Mose we kwizera ngo niko kwatumye Mose yanga kwitwa umwana w'umukobwa wa Farawo ngo kuko yatekereje ko gutukwa muhora Kristo ngo bimurutire ubutunzi bwose Mose ngo aterura ijambo ngo aramubwira ngo iki ni soso yadutumwe ngo yamaze kugutanga mu maboko y'abanyabyaha ngo Yesu aravuga ngo yego sindi hano ngo nkore ibyo nshaka ngo nzakora ibyo data yandumye nzakora ubushake bw'iyandumye iso yamaze kugutanga mu maboko y'abanyabyaha uzogambanirwa bazokwambika ubusa izuba rifu aravuga ngo yego ngo ntibibuko nshaka bibuko data wo mu ijuru haleluya we haleluya ngo bamubwira imibabaro n'urupfu bamubwira na cya gikombe ya zaidi yali ofusa ile atapoachwa hata naye Mungu akwisera ntangari bwana ngo muterwa amagambo baramubwira ngo barangize nimwumvaga kandi ngo Mose asubiramo kandi ngo aramubwira ngo ubwa kabiri ngo imirimo n'ubutambyi byose byasuraga wowe ngo niwe mutambyi mukuru ruta bose uraruta Melkisedeki n'abandi bose ngo ihene n'intama zarapfuye zasuraga wowe imfizi n'inka z'amariza zasuraga wowe inkota yatambaga ngiyi ngo bakora remise yose uko yakabaye baramubwira ngo enda icyubahiro ni cyawe mwana akira ishimwe ni ryawe mwami Yesu ngo bamuhereza imirimo y'ubutambyi yose uko yakabaye nicyo cyatumye Yesu avuga ngo byose birarangiye nta kindi gitambo gikenewe Yesu yarabirangije ku musaraba nta kindi gisigaye Yesu yarabirangije turangize ngo Eliya araza aramubwira ngo abahanuzi bose mwana ngo niwe bahanuraga Yesaya niwe we yavuze Daniyeli niwe we yavuze reka ndirembaze akantu gato dusenga Imana bavandi ubuhanuzi dufite nubwo Eliya yakoreye remise nabwo burimo Bibiliya avuga ngo bazabona ishano abavuga ngo Imana yavuze Imana itavuze. Kambwire mbabwira akantu gatoya kaje kamayeri ino ntikarahagera baramushaka gushingira abahungu n'abakobwa bakamabwira ngo Imana yavuze ngo fungura telefone ngo message igiye gutibuka nabo bapanze undi ugiye kuyohereza umukobwa wari wananiranye akamayemera umuhungu bashika mu rugo agasanga yari ihenze cyane ndagira ngo mbabwire ngo Imana nta makuru ifite y'amafiyansaye amakuru ifite ni aya Yesu wapfuye akazuka amakuru Imana ifite ni aya Yesu mwana w'Imana Yesu Kristo mwana wangu ngo Imana iravuze ngo mbura amahuso ngo mbura iyo myenda yawe abagore bakamarengera ku myenda uko Imana yabaremye
imana yahe bavandi ngo imana yavuze ngo muri myende bagukore deliverance imana yahe Eli yaraza ngo abwira Yesu ngo abahanuzi bose ni wewe bahanura ni wewe wenyine ni wewe mwa uhereye ku wa mbere kwageza kuri Malaki ni wewe bavuze Yesu mwana w'Imana bavandi nibisama agenda ibinyoma amwe atazasohora abantu ngo Imana yaravuze amagenda arabitse ni mubikure muhereza aba bakora ama toilet paper bagire icyo Imana yavuze ndikiza kwikiba ku ikaratasi kiba mu gukiranuka no kwera kwayo kiba mu kwera kwayo kiba mu kwera kwayo kiba mu kwera kwayo aliyahidi atatenda yarasezeraniye igende kigera izabikora idasabye abantu nta gitekerezo tuweze sicubahiro ba haleluya tema bwana sifiwe sana ngo mwe namuzi yabwiye umukobwa umwe ngo watinze gushaka ngo Imana yarambwiye ngo bagukore deliverance yafi samoya ngo none ngo Imana irambwiye ngo samoya nizijya kugera tuje inyuma mu makaratusi ngo niho ngo ukore deliverance kandi ngo urakura mu myenda umukobwa aragenda ngo aje kuwagera rikanga aragaruka abaza umuntu umwe ati runaka arambwiye ngo nza nkore deliverance kandi ijoro ryabaye nambaye ubusa muzamuhendwa muntu ndagira ngo mbabwire bavandi Imana sibiyo Imana yatanze Yesu niwe muhuza w'Imana n'abantu shaka Yesu uzobona Yesu shaka Yesu haleluya haleluya shaka Yesu uzabona Yesu ukimupata yeye umefanya nini haleluya amen ukimupata yeye umefanya nini umepata vyote niwe bwenge bwavuye ku Mana iyo utafite Yesu basi sinzi ibintu bazabakora si Nari ndanze ngo barusengere rubaye byo kurujana bararurenganye ndagira ngo mbabwire Yesu niwe bwenge bw'Imana nugira Yesu Yesu azaza mu mutwe agahinduka ubwenge agahinduka ibitekerezo agahinduka kwezwa haleluya haleluya akaduhuza n'Imana ariko Yesu we azaduhindukira ijuru akaduhindukira ubugingo akaba ubuzima ariko Yesu we biza ngo zalima yawe driseko Andu moya do boy zarikas. Ya. Yes, basuri. Tiki faransa tiki huye na Yesu. Icho ngereza tiki huye na Yesu. Ni mushake Yesu. Nibwo muzagira ubwenge bw'Imana. Ti muzosana birabura, muzosana Yesu. Muzosana Imana. Muzandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Ni mugira ubwenge bwavuye ku Mana. Ni mugira ubwenge bwavuye ku Mana. Mugira ubwenge bwavuye ku Mana. Ubuhanuzi bwose bwavugaga Yesu. Amen. Ibitambo byose byavugaga Yesu. Ubutumwa bwiza nta bitekerezo by'abantu nta makuru y'abantu. Ubutumwa bwiza bw'Imana ntabo hanze bo bujamo ngo babujagate ngo bagire icyo bazogayamo. Kuko Bibiliya ivuga ngo ryaravugutiwe ngo ni rizima ngo ryaremewe hose ku isi. Nimuve ase dusenga Imana. Tuzabona cya gitondo gitondo cyiza n'umunezero umugabo umwe yabwiye umugore ngo naze baje ku isoko guhaha afata amababi y'igiti ashyira aha mu mufuka ngo kwizera kuramubwiye ngo aya mababi ngo arahita ahinduka ifaranga umugore atangiye kwitora ibyo bahaha ndetse bimeze gute umugabo ngo yarebe agasanga biracyari amababi barinda batahara amababi Yesu Kristo ntabwo ari amababi y'ibiti nimushake Yesu wenyine wavuye ku Mana ba Kristo nimushake Yesu wavuye ku Mana ese niko bimeze ukimupata yeye umepata vyote
ukimupata yeye umepata vyote. Ukimupata yeye. Hallelujah. Ukimupata yeye. Ukimupata yeye. Mushake Yesu injire mu mago, injire mu mitima, injire muri kora, injire mu buzima. Hallelujah! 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 Yes! Injire mu iparo. Yes! Injire mu ivuga butumwa Yesu. Yinjire muri korali, yinjire mu nzego zose, afata ibyishira hejuru abikubite hasi, agomororera abantu Kristo umwana w'Imana, agomororere bose basanga Yesu umwana Mwami Yesu nagushimiye Imana y'imbaraga n'amahoro asize ubwiza arafite ishishije Mwami Yesu wasize icyubahiro ku bwacu. Uganiriza abapapa n'abamama baraha. Uganiriza abahungu n'abakobwa. Ubereke icyo wabakoreye mwana. Ubabwire icyo wabakoreye ku musaraba. Ubabwire ikamba ry'amahoro bandikiwe. Ubayishurire kumenya ubwiza wasize. Tubabarire baguhemukiye. Utweza bagucumuyeho udutunganya bakugomeye bakakwibambirwa kabiri uganiriza abapapa n'abamama uganiriza abahungu n'abakobwa uganiriza umuntu wese mu izina ryawe Yesu abantu batihana bongeye kumubamba n'umuruho munini umubabaziteka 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 Mwami Yesu Mwami Yesu Mwami Yesu uganira n'itorero uganira n'abantu b'iki gihe uganira n'itorero ry'iki gihe uganira n'abakuze uganira n'abatoya mwana uganirize bose mana y'Imana uganirize bose mwana arafite Mwami ndagushimiye icyubare kikugarukire kuko ari wowe Imana Jambo ryawe rikoresha ibitangaza n'imenyetso amahoro y'Imana naganze mu izina rya Yesu Amen.